abantu benshi bajya bibaza niba gukorera amafaranga kuri internet niba mu byukuri bishoboka cyangwa se niba mu byukuri bitabaho niba bibaho ni gute bikorwa ndagira ngo nkubwire ko iyi dogs airdrop twakoze yo kuri telegram igiye kuduha amafaranga ku munsi weje niba wabonye video nabagejejeho ukwiye kureba niyi ngiye kuko nyine video nabagejejeho nyimara ku uploading nahise mbona iyindi update kwihangana biranga hari akantu bashyize hano muri dogs community ni link ya X ni link yo kuri Twitter reka nyifungure nze hano kuri start cyase kuri open go mitenza no kuri just ons ni link lelo ya post inzwe na Binance sorry uri kubona ko hano Binance ego ya postinze iyi foto iriho dog yambaye ingofero iriho logo ya Binance he's got the swagger and he is no stranger to crypto mu byukuri bashatse kuvuga ko yabonye swagger ndetse na nubwo ari umuntu utazwi muri crypto nyine he is no stranger na umuntu nyine usanzwe uba muri crypto ntago ari umunyamahanga cyangwa ari ubwa mbere aje muri crypto yego ngira ngo rero bishatse kuvuga ko mu byukuri nkuko nagiye mbikubwira iyi dogs airdrop ni meme coin ya telegram kuko nyine muziko telegram ifite coin yayo yitwa toni aho ya supportinze n'iyindi coin yitwa not coin hanyuma rero telegram yazanye n'indi meme coin nawe komeje kugenda mbikubwira ku munsi wejo ushonje uhishwe kuko ibi bintu bikunze kubaho gake cyane guys bikunze kubaho cyane niyo mpamvu niba ushaka gukorera amafaranga please guys jyana nanjye ujye ureba update nkuha kuko nanjye ibintu ndi kubona biri kujya bindenga ego muri iyi uyu mwaka uzarangira mu byukuri waramaze kumenya ibyari byo nuzagikurikiza inama nkugira hanyuma rero nago ndi bugutindire nago nje kukubwira kuri cat dore ko nayikubwiyeho igisigaye no gutegereza ku munsi wejo ahubwo nje kukubwira reka nze hano kuri X n'ubundi nje kukubwira kuri cat iyi cat nayo reka nze nguhe fact reka nze hano kuri X nze kuri bitget wallet ego nyaboneka utazabura amafaranga ukavuga ngo dezo ni yagutayemo nze hano kuri search nimara kuza hano kuri search nda searchinga cat iyi cat nayo ni yindi airdrop ya telegram ego ngira ngo wabyumvishe hanyuma rero uri kubona ko bitget wallet yanditse kuri iyi cat uri kubona hashize iminsi 5 pull side pull faction can you spot them cool cats uri kubona mu byukuri kare nibwo narindi kubabwira ngo kugira ngo mu byukuri twizere ko tuzabona amafaranga ya airdrop nuko iba yakoze spot listing iyi airdrop imaze iminsi n'icyari katari myinshi ariko nanone kuyijoininga birakunda nibyo nje kukwereka twagiye rero turaza kunyura kuri link iri muri videos description box njewe link nyifite hano kuri WhatsApp reka nzi nkwereke uko buri kimwe tugiye kugikora hanyuma reka nkore paste mbonye yes coin nibuka ko naho ngufiteho update nawe nibinkundira ndararanye kugejejeho nago ndi bugutindire iyi link niyo uri busange muri video description box uraza kuyikandaho hanyuma uhitemo telegram uze kuri just ons hanyuma uraza kubuza hano hari start numara kuza ahari start urategereza witonze navuze ko ni kimwe na dog airdrop urategereza nubundi ugahituza hano you have been in telegram for a while it's time to get rewarded nuko mubizi dutangira dogs airdrop ni gutya batubwiraga turaza hano kuri wow let go hanyuma barachekinga igihe tumaze dukoresha telegram ubundi baduhe cut muri make ngiye ba my cut 77 hanyuma hano turakenera gukora task kugira ngo twongere izi token zacu uramutse ushobaye gutumira abantu waza hano ukabatumira hanyuma uri kubona ko umuntu wa mbere mu byukuri afite kati zinga afite kati miliyoni enye biradusaba gukora cyane nkuko nabikubwiye iyi airdrop imaze iminsi ariko njyewe nibwo nyimara kubona ko nayikugezaho ukagerageza ukazabona amafaranga ariko utanayabona ukagira experience kuko nababwiye ko Bener igiye gukora airdrop igiye gukora coin yayo izaba yitwa Central Bank niki nzagukoreraho update mugezeho niyo nkuru
aho rwose ari inkuru yacicikanye ko BNR giye gukora kweni yayo kubera ko hari abanyamahanga baza mu Rwanda bari kuvunjisha kuri za Forex Bureau cyangwa ku mabureau de change bafite ama crypto hanyuma abavunja ibo mu Rwanda kubera ko badakoresha cryptocurrency ndetse batanze impamvu yumvikana ko iyo bakoze ikintu gihita kijya muri banki bakakibona muri system mu gihe rero uburyo bwa cryptocurrency ntago bank yabibona niyo mpamvu BNR izashyiraho uburyo igiye gukora ibintu bya cryptocurrency ndetse ikazazana na coin yayo ibyo reka tubireke nzabikugezaho kwari kugira ngo umenye ko bihari hanyuma twebwe rero twiyiziye kuri iyi kati mu byukuri hari taska nyinshi tugomba gukora reka tuzano kuri complete routon network quest ubuse nibyo reka nzano hari mu wataska izindi taska zindi tuzazikora nyuma reka tubanze dukore izi nk'abatangizi hanyuma play banks ton game ibyo gukina game nshaka taska zo kuba flowinga okay ndazano kuri flow nzi hano kuri join subire kuri cat hanyuma uri kubona ko is cat 50 bahise bazima kuko mba flowings subscribe activity twitter itaska nayo ndayikora yego ndaza hano kuri just once kugira ngo mba flowing kuri x hanyuma mite nsubira kuri telegram ubwo ni gutya izi taska zikorwa utumiye abantu batanu baguha cat 500 utumiye abantu 10 baguha cat 1000 gusa hari n'izindi taska wenda receive unique spina reka turebe ibyari byo spina coin iyi ni iyindi taska iyi spina narayikoze ariko sinzi byayo reka mbyihorere nisubirire kuri cat ubwo barabibara ko itaska nayikoze hanyuma play banks tone game tasi play banks iyi ni iyindi taska yo gukora cyangwa se yo kubabira umuri fellow kuri iyi telegram mini app nse siringi berekanze kuri next baboneka hari nabikoze start playing hanyuma ndahita nisubirira kuri cat reka nkore reload turebe ntibiki bindi wakora kugira ngo nyine uzabone ku mafaranga y'iyi cat iyindi taska y'ingenzi nkuko nabivuze iyi cat izaba listed spot listed kuri bitget wallet niyo mpamvu ugomba gukonektaho wallet yawe ya bitget hanyuma nk'abashyashya rero nugira ikibazo ngiye kubikwereka byose buri kintu kimwe gusa ugombe umaking sure ko ufite username kuri telegram hari abantu bacitswe na dogs kubera ko batari bafite username kuri telegram ego ubanze uje kuri telegram ushyireho username utayifite nibikunda hanyuma tugiye kuza hano ubwo ikintu turi bukore ni ugukonekta bitget wallet kuri iyi cat hanyuma ubwo uri kubona ko barambwira ngo bari kumbwira ko bari bume cat 200 ni connecta bitget wallet hanyuma ugomba no kudownloadinga bitget wallet bakaguha cat 50 ndetse ukajoininga n'iyi bitget cis group hanyuma ego nari mvuze niba uri mushya urabanza downloading iyi bitget wallet hanyuma uyifungure nange nubwa mbere nyifunguye niyo mpamvu niba uri mushya cyanyaboneka kanda kuri subscribe if the we like u joining the telegram channel nizajiberamo update hanyuma twafunguye bitget wallet turaza no kuri tat hanyuma tuze kuri credit wallet kuko tugiye create wallet hanyuma turaza kuri I agree hanyuma turaza no kuri credit now hanyuma baradusaba gushyiramo pin code uzajya ukoresha nyine ni nka password ubu ngiye gushyiramo password hanyuma iyo umaze gushyiramo password urongera ukayishyiramo kugira ngo barebe nyine ko bashobora kukwemerera gukomeza kuko uri kubona bari kuvuga ngo re-enter your 6-digit pin yego ngiye kuyisubiramo hanyuma uri kubona ko nyimara kuyisubiramo bihita bikunda neza cyane bakambwira ngo we are creating your wallet fetching maintained data we are
encrypting your data. Your wallet is now ready. Nekanegereze bari kumbwira ko wallet yanjye kugeza ubu iri ready. Sinzi ngo ubuhala buri kireka nkomeze negereze. Hanyuma wallet successfully created. Ndazana kuri galili. Hanyuma ngira ngo muri kubona ko ari ibintu byoroshye. Sinzi niba hari KYC ibikenewe. Reka turebe. Backup wallet, reka tuze kuri backup wallet. Hanyuma tuze kuri backup. Ego dukoreshe fingerprint, wenda irakunda tutayemeje. Reka mbanze nyemeze. Baransaba gushyiramo ya pin. Hanyuma uri kubona ko iyo ukimala gushyiramo password yawe baguha backup mnemonics. Iyi ngiyi iba ari nk'imibare 12 baguha uba ugomba kwandikura hantu, kuko iyo uyibuze uhomba wallet yawe, uhomba amafaranga yawe abari kuri ya wallet yawe. Ngira ngo nk'abantu nyine muri kuza muri cryptocurrency, ibi ni ibintu muzajya mugenda mumenyera. Iyi mibare uka 12 uyandika ahantu witonze, kuko iyo ugize ikibazo ugiye nko guhindura telefone cyangwa se hari igihe bayikubaza ugiye nko kubikuza cyangwa se gukenera ku wallet yawe. Iyi ni coffee, ni bank account yawe. Yego, hanyuma iyi mibare uyandika ahantu witonze. Hanyuma iyi mibare iyo umaze kuyandika ahantu nko kugapapuro witonze, uza hano kuri backup mnemonics, hanyuma bakagusaba guhitamo wenda imibare runaka nyine iba ari backup quiz, kugira ngo bamaking sure ko iyo mibare wayibitse neza ndetse unayizi. Ego guys, hanyuma akani nk'agakwizi baguha ku buryo nyine ya magambo cyase backup phrase navuze kuba wayandikuye ahantu, hanyuma hano bakagusaba. Nk'ubu nge uri kubona bari kunsaba guhitamo phrase ya gatandatu, iya munani, ya mbere, nkazihitamo muri izi ngezi ziri hano bari kunyereka. Hanyuma nyine ureba kuri ka gapapuro aho uba wazandikuye, ukareba iya gatandatu cyangwa se uyo bari kugusaba akaba ariyo uhitamo. Okay, ugahitamo iya gatandatu muri izi zose. Ugahitamo iya munani. Ugahitamo ni ya mbere, cyangwa se nyine wowe ntabwo bazagusaba iya gatandatu n'iya munani n'iya mbere, uzahitamo izo bari kugusaba. Hanyuma numara kuzihitamo neza uzahituza hano kuri confirm, uzaba ukoze backup wallet. Hanyuma tujye kwisubirira kuri telegrame, hanyuma dutegerezeho gato cyane twitonze tuze kuri connect bitget wallet. Ikindi kintu cyiza cyo gukora connect bitget, bitget yavuze ko coini zabaye listed kuri bitget, kuzivanaho uzijyana handi hantu ari ubuntu ni zero gas fee. Bitget nibyo bintu yadutangarije nk'umuntu ukunda gusoma, narabisomye ndabibona ndiku nari ndi gusoma ama wallet meza wakoresha ahadasaba gas fee nyinshi. Bimbona kuri Bitget na gas fee bagusaba iyo iyo coin ugiye gukorera transaction yabaye listed kuri Bitget wallet. Utazafata amafaranga washyize kuri Bitget wajya kuyavanaho ukakeka ko batazagusaba gas fee, ahubwo ni airdrop ziba zarabaye registered kuri Bitget. Ego ngira ngo nibyo ngibyo. Ego hanyuma reka turebe se guconnecta wallet, reka tuzano kuri just once. Nahugiye mu byo kubasobanurira sinakomeza kubereka, hanyuma turaza hano kuri approve. Hanyuma nitugera kuri approve turaza hano kuri return to the website. Bitget is still running. Mbonye byakunze mbonye aka notification hano hejuru. Uri kubona ko na kati nyine baziduhaye. Ngira ngo izindi task ushoboye gutumira abantu wabatumira, ibindi ni ugutegereza update bazaduha akaba arizo nzakugezaho. Hanyuma nkubwira ko nyaboneka ni buri minsi ya cryptocurrency muri uku kwezi ngufitiye
amakuru meza yuko nzajya nkugezaho update zizagufasha kuzabona amafaranga, kuko hari airdrop zizarestinga muri uku kwezi kwa munani, ndetse ubugomba kugerageza airdrop zose mbagezaho tukazikora ari nyinshi kuko ntagishoro bidusaba, hanyuma tukazagerageza kureba izizaduha amafaranga kuko zose ni zizaduha amafaranga, kandi nituzi izizayaduha n'izitazayaduha kugira ngo izitazayaduha tuzireke dukore izizayaduha. Niyo mpamvu ukwegukanda kuri subscribe ukajoininga Telegram channel how to get paid, kandi nuzacika intege ntago muri cryptocurrency amafaranga abamo, nubwo habamo za scam ariko mubona ko ngerageza kubasobanurira neza kuko nange ngerageza gukora content ya nyayo, content y'ukuri, ego content yagufasha mu byukuri, content yuzuye ego. Hanyuma rero kanda kuri subscribe ujoining Telegram channel how to get paid, naho gutaha mujye mwibuka mukurikirana video zanjye neza muzumva neza mudasimbutsa muzabona amafaranga. Imana ibarinde, bye bye.